Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma. Kera habayeho imbeba y'inyamerwe yakuviriye mu mwobo itangira kuzerera ishaka icyo kurya. Iribwira iti nzi ubwenge no kunshuka biragoye kuko nizera bake, ntawashobora kumfata. Yikoza hirya yikoza hino, izerera inzu yose ariko iheba icyo yicira isari. Inyarukira mu kigega ihingukira kuri rwagakoco, irahagarara irashishoza yitegereza uwo mutego irawuzenguruka. Iratekereza inti nta kabuza ubu ni ubucakara abantu bahimbiye gufata imbeba. Ariko bararushwa n'ubusa njye ntibazamfata. Ihanga ijisho kuri wa mutego ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure, iti nta kabuza dore ikizakora ku mbeba. Dore akaryoshye bavuze, ninkoraho biraba bishize. Ibyo ari byo byose ariko sinabura kurwegereza utuzuru ngo ninukirize kuko ruhumura neza. Yomboka buhoro buhoro yegera rwagakoco. Imbeba iratekereza iti mbega ukuntu abantu bagira ubwenge buke, bibwira ko nakora kuri ririya shyano. Henga nzunguruke ndetse ndibuze kugera kuri ruriya rugimbu ntacyo mbaye rwose. Irasotasota itera udutambwe duto, sinzi uko yakomye imbarutso, igiye kumva ngo koco, ifatwa mu bujana. Imbeba ikuka umutima ishaka kwikiza biba iby'ubusa, iba ihezemo ityo. Irajwigira itabaza zene wayo ntihaza n'imwe, ahubwo nyir'umutego aba araje. Ayitegeza abana barayica, agatumbi bakajugunyira injangwe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo uhima ipfa arahava, si njye wahera hahera imbeba y'inyamerwe.